Imyaka 32 irashize Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye. Hari bimwe mu bikorwa by'ubwicanyi byaranze tariki ya 7 Mata 1994 nk'uko tubikesha Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNLG. Ku Isenga, kuri Ruriba, mu Gasharara, ku Idongo, kuri Sitasiyo Irunda, kuri bariyeri ya Bishenyi, hari n'abajugunye mu cyuzi cy'Abagiza. Abatutsi biciwe kuri Cocobeka n'ahitwa Intwari kuri Nyabarongo, mu yahoze ari komini Kayenzi. Muri komini Gisuma, Perefegitura ya Cyangugu, abajandarume batangiye kwica Abatutsi. Abatutsi biciwe ahitwa Ruramba, ubu ni mu karere ka Nyaruguru. Muri Muko, Perefegitura ya Gikongoro, abicanyi bagera ku 100 bayobowe n'umukuru wa polisi ya komini afatanyije na Burugumesitiri Kayihura, bishe Abatutsi bagera kuri 14 bari bahungiye kuri Paruwasi ya Mushubi. Intagondwa y'umusederi akaba na Burugumesitiri wa komini Gicumbi, Rugambarara Juvenal, yateguye umugambi wo kwica Abatutsi muri komini Bicumbi. Uyu Rugambarara yemerera urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriwe i Rwanda ko we ubwe yishe Abatutsi bagera ku 100. Kwica Abatutsi byakomeje i Nyamata, muri Bugesera na Sake muri Perefegitura ya Kibungo. Abatutsi bari 800 biganjemo abana n'abagore bari bahungiye kuri Paruwasi Gatolika ya Nyundo muri Gisenyi barishwe. Ubwicanyi mu yahoze ari Perefegitura ya Gisenyi bwateguwe kandi buyoborwa n'uwari umuyobozi w'ingabo muri ako gace, Colonel Nsengiyumva Anatole. Mugoroba wa tariki 7 Mata 94, Abatutsi bagera kuri 50 biciwe mu seminari ntoya ya Nyundo. Abagera ku 150 bicirwa muri Paruwasi Gatolika ya Busasamana. Ahitwa Kabasheja mu murenge wa Rugerero, hiciwe Abatutsi bari bakuwe n'interahamwe kuri komini Rubavu, uri mu karere ka Rubavu. Abatutsi biciwe muri Centre Saint Pierre, mu nzu y'abakobwa ba Musenyeri, mu yahoze ari Rwandex ya Gisenyi, ku Kiliziya Saint Maris no kuri Rouge, ubu ni mu karere ka Rubavu. Uwari Burugumesitiri wa komine Mukingo muri Perefegitura ya Ruhengeri, Kajerejeri Juvenal, yatwaye abapolisi n'interahamwe bajya kwica Abatutsi bagera kuri 43 bari bahungiye kuri Paruwasi Busogo. Habaye inama yo gutangiza Jenoside ibera kwa Nzirorera Joseph, wari umunyamabanga mukuru wa MNRD, yitabirwa na Colonel Frere Musetako, harema wa komini Nkuri. Muri icyo gihe Colonel Augustin Bizimungu, Kazimiri Bizimungu, Jean Baptiste Nyabusore, Esidarasi Baheza, Jonathan Bambonye, Jean Damascene Yoyita, Dominique Gatsimbanyi, Asiel Ndisetse na Lazaro Ndagiza, interahamwe zabonye hanze zitegereje ikiva mu nama. Iyo nama yafashe icyemezo ko Abatutsi bicwa bitarenze gitondo, kandi ko hatangwa imbunda no gushyiraho bariyeri. Colonel Bizimungu ashingwa gushyira mu bikorwa icyo cyemezo, atanga imbunda ziha abari bakonsiye nabo baziha abaturage n'abakuru b'interahamwe barimo Burugumesitiri Kajerejeri n'Abaheza Esasi. Kuri iyo tariki kandi mu masaa 9 Abatutsi bose bari bamaze kwicwa, imitungo yasahuwe n'inzu zatwitse, ku buryo iminsi yakurikiyeho interahamwe n'amahindure lave bajyaga gutanga umusada ahandi. Ni muri urwo rwego zagiye kwica Abatutsi bari bahungiye ku rukiko rw'ubujurire mu mujyi wa Ruhengeri, Nyabihu, Musumba, Nkuri na Nyakina. Icyo gihe urugamba rw'ingabo za FPR Inkotanyi rwarakomeje, bafata uduce twinshi tw'Umutara, utwa Ruhengeri na Byumba, ari nako barokora Abatutsi bicwaga n'interahamwe n'abasirikare ba leta ya Habyarimana. Icyo gihe ingabo za FPR Inkotanyi zarokoye Abatutsi muri za komini Buyoga, Mugambazi, Rutongo, Giti, Bwisige na Rutare. Ku mugoroba wa tariki 7 Mata 94 nibwo abasirikare 200 ingabo za FPR Inkotanyi basohotse muri CND bagerageza kurokora Abatutsi bari mu duce dukikije CND, ubu ni inyubako ikorerwamo n'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda. Muri Perefegitura ya Gikongoro, kuri iyi tariki Abatutsi bari bahungiye kuri Paruwasi Mushubi, ubu habarizwa mu karere ka Nyamagabe, barishwe bose. Kuva tariki 7 kugeza 12 Mata 94, Abatutsi biciwe mu murenge wa Muko muri Centre ya Kigoma, ahitwa Ngangi n'ahitwa Mayora mu karere ka Gicumbi. Abatutsi Garama muri Perefegitura ya Cyangugu, ubu ni mu karere ka Rusizi, babakuraga mu ngo zabo bagahita babica bakabaroha mu migezi ya Rusizi, Ruhwa na Rubyiro. Hishwe kandi Abatutsi Ikundamvura, Hinduka muri Rusizi. Hishwe Abatutsi muri Centre ya Kivuruga, hishwe Abatutsi ku biro bya komine Musasa no mu nkengero zayo, hishwe Abatutsi Muhondo muri Gakenke, hishwe Abatutsi ku komini Tare, hishwe Abatutsi ku bitaro bya Nemba no muri Centre ya Gakenke, hishwe Abatutsi bikananira muri Nkungu, Icyangugu.
Ngugu. Abatutsi bari bahungiye mu rusengero rw'Abadivantisiti rwa Hesha mu murenge wa Mukamira bari bavanwe muri segiteri Ntanga muri perefegitura ya Ruhengeri barishwe, ubu ni mu karere ka Nyabihu. Abatutsi bari bahungiye mu rusengero rw'Abadivantisiti rwa Gisizi mu murenge wa Muringa, ubu ni mu karere ka Nyabihu barishwe. Hishwe abatutsi bari bahungiye mu kigo cya gisirikare cya Mukamira muri perefegitura ya Ruhengeri, ubu ni mu karere ka Nyabihu. Hishwe abatutsi bari bahungiye mu kiliziya ya Rambura mu murenge wa Rambura, ubu ni mu karere ka Nyabihu. Hishwe abatutsi bari bahungiye mu kigo cya gisirikare cya Bigogwe muri perefegitura ya Gisenyi, ubu ni mu karere ka Nyabihu. Hishwe abatutsi bari bahungiye kuri segiteri Byahi muri perefegitura ya Gisenyi, ubu ni mu karere ka Rubavu.